muratwa Priscilla benshi bagiye bamwita sheri wa Martin igihe kinini cyane. icyambere nuko ari umweko mu buhanzi cyangwa mibanire inshuti y'ubuzima. umweko we nuko nyine ari inshuti dushobora kuganira ibintu byinshi ntashobora kuganira n'undi muntu wari we wese. Okay. Bill Ruzima. Bill Ruzima ni Bill Ruzima ni Diamond. Ese ni ukubera icyo abantu batekerereza mu bitsina byabo icyo kintu ni igiki ntabwo nzi impamvu urumva reality wenda bavugaga ati Martin akure na Priscilla wenda wabyumva ibyo ariko umva bakivuga Bill numvise biba extra ndavuga icyo kintu nimura na Martin nzakimwibariza nyine kuvuga ati bavuga yuko abasore baririmba nyine bahogoza ngo byita ngo bagomba kuba n'aba homosexual. Alright, reka twizere ko mumeze neza cyane abakunzi ba Jalas official aho muri twizere ko muri amahoro. Aka kanya ngira ngo muri kubibona ko kuri kamera zacu dufite legend alive. Ariko icyo kintu rwose gisobanura iki? Maybe legend in the making. In the making? Ariko nibyo. No sugira ngo iyo utaza hari abantu benshi batari kuza. Abo? Hari abantu benshi wabereye inspiration, hari abantu benshi bakoze umuziki kubera Mani Martin, hari abantu benshi bakunze umuziki kubera wowe. N'umugisha kabisa. Urumva atari umugisha cyane ndabishimira Imana. Mani Martin. Numvishe vibe yahindutse muri Jalas. Yego ngira vibes zitandukanye. Ariko nibyo. Ngira vibes zitandukanye kandi numva Afro killer. Uko bimeze. Umeze neza ariko. Ndaho ndashima Imana. Njya ngira amatsiko kumenya iyo Shenete ibiro ipima. Shenete nta magarama make basigira ngo kiro kiragera nta magarama make cyane ariko ndikunda cyane. Ofe twere ko ntari nini ntago nkunze kubona abantu nyine bafite Shenete ifite nuza logo nini cyangwa brand nini. Ndayikunda vema. Kuri wowe ifite ikihe gisobanuro kuri wowe cy'umwihariko gituma umuntu ugomba kubona Mani Martin agomba kubona Afrika ku mutima. N'ubundi kandi ugadushyira ku mutima. Ni ijambo rimwe gusa Afrika ku mutima. Okay. Iyo bavuze panafricanisme kuri Mani Martin ubyumva ute wumva ari nk'iki muri wowe wumva ugomba kugaragara gute kugira ngo ugaragaze ko ufitiye patriotisme yo gukunda Afrika? Ntikiza ko Pan-Africanism idahera ku buryo ugaragara cyangwa se uko wambara cyangwa kuvuga ahubwo ihera mu mutima kumva ko kwikunda ubwawe gukunda igihugu cyawe ukiyubaka uko iyo wiyubaka uba wubaka n'igihugu cyawe kandi iyo wubaka igihugu cyawe wubaka na Afrika. Ikindi no kugerageza gutekereza umunyafrika wese nka mwene so nk'umuvandimwe nibaza yuko ari ibintu by'ingenzi cyane. Nk'umuhanzi ukora afro cyane wenda ujye uvanga cyane ariko ubarizwa muri iyo si cyane ya afro. Iyo urumva urafata Afrika ku mutima afro n'uburi nayo isa nkaho ari origine ya Afrika. Akenshi mu kugaragara ni ukubona style ya kitenge kumubona donc Martin kuri Afrika. Donc harimo indi navuga harimo kindi kintu kibihuza cyangwa se harimo indi bound y'umwihariko. Afrika niho hantu navukiye niho nisanze amaraso yanjye ndi umunyafrika ariko aho menye abandi bantu batari abanyafrika niho narushijeho kwiyumvamo kugira ishyaka ryo gukunda uwundi we ubwanjye. Numva ari ikintu cy'ingenzi kuko iyo utiyizi cyangwa ngo umenye uri we ukunde ntabwo ushobora kunezerwa bihagije. Mbona ukuntu abantu bo mu yindi migabane baba bari united bafite n'ibindi bintu byinshi bahuriyeho banahuza n'ama opportunities bahana umva ndabyifuza muri Afrika ko byanabaho. Tekereza nyine ko hariho n'imipaka muri Afrika kandi yazanywe n'abo bantu kandi wabo nta kintu kinini bivuze ni nkaho nta nihaba kugira ngo umenye ko wageze mu kindi gihugu mu bihugu bimwe na bimwe ko babikubwira. So numva rero
twikunze twese tugize uwo mutima wo kwikunda no gukunda abo turi bo bishoboka ariko natwe twabigeraho. ubona faiblesse mu banyafurika yo kudakunda umugabane wabo cyane cyane ko wenda ukurikije no kubuzima bumeze bushushanyije abenshi bagiye baba favori yuko wenda bajyamwe i Burayi muri Amerika no ku yindi migabane donc kumva ko umuntu kugira ngo azagere igihe yumve ko Afrika nayo ari umugabane nk'indi atari ishyamba ari ahantu ho gutura. Ubona abanyafurika icyo kintu kibarimo cyangwa haracyarimo urugendo? Gutembera ni byiza, gutembera no mu kinyarwanda avuga ngo akanyoni katagurutse ntikamenya iyo ryeze. Baza baravugaga ishaka ahari. Ryeze bubaye bweze bwaba bwari uburo byaba ryeze rikaba ryarishaka kuko nibyo bintu byabayeho yenda kera. So gutembera ni byiza no gushaka amaramuko ahandi ni byiza cyane cyangwa gushaka ubumenyi ariko kongera kubigarura muri Africa ni ikintu cy'ingenzi kubera ko nicyo nyine abandi akenshi baturusha. Rero mbona abanyafrika benshi gukunda Afrika barayikunda cyane ndetse ariko kubera ko hari ibintu nyine dukura batubwira abantu bakakubwira yuko umera neza cyangwa se uri umuntu ukomeye ari kuvuga icyongereza cyangwa se uri umuntu uzi ubwenge cyane ari uko uvuga indimi nyinshi, indimi zanazanywe n'ubukoloni. Icyo nta muntu ugitekerezaho, umuntu akaba yavuga nabi ikinyarwanda ntihagire umuveba ariko wakandika akantu gato kikosa mu rundi rurimi rw'amahanga bikaba igitangaza. Ibyo bintu byose ni ibintu abantu baturera cyangwa se societe dukuriramo baturemamo bitari byiza bituma Afrika rugabanuka mu bana bayo. Ariko numva nyine bikwiriye guhinduka by'ukuri. Bitavuze yuko kumenya izo ndimi ari bibi cyangwa se kugenda mu mahanga ari bibi ariko ni ngombwa yuko nyine tugaruka ku turibo kuko ni ikintu cy'ingenzi. Ibintu byinshi mu byo tunabona ari ibyahatari byagiye binaza no ku mpamvu zitari na nziza. Byagiye biza bitari bifite impamvu nziza. Yego. Wenda ni ikintu nawe nkunda kubona ni nka movement nkunda kubona ya Mani Martin ariko ni n'ikintu kiri rusange kinakwiye wenda byaba byiza usubiriyemo hano kubera ko nanjye nkunda kubona iyo feedback mu bantu b'inshuti zanjye ikintu kijyanye no kujudgingana cyangwa se gucirana urubanza cyangwa se kumva ko ufite inshingano ku wundi mbere yuko wireba. Icyo kintu point yawe Martin ni yihe kuri iyo ngingo muri rusange ukurikije nuko ubibona cyangwa se ubundi bubona byibuze biri no mu mico yose cyangwa wenda hari umwihariko wenda wacu kuko ari umuntu ukunda kuvuga abanyarwanda barajudginga abanyarwanda ukumva wenda bisa nkaho byaba umwihariko w'abanyarwanda cyangwa wenda muri rusange bikaba bafite ikindi kintu bivuze byakagenze gute ubibona ute? Ngira ngo kera abantu bari bazi yuko aho bari ari wisi bigarukira cyane. Niyo mpamvu imvura yagwaga bakabona imvura yaraguye isi yose cyangwa ukajya wumva abantu bose ari abanyarwanda bahura n'utavuga ikinyarwanda bikagutangaza. Ngira ngo hari iyo tuvuze ngo abanyarwanda bakora gutya hari n'inkingi gutekerezamo ariko icyo navuga ni uko uramutse wiyizi ukaba wiyizi neza wagira umuntu kubera ko urebyemo ubwawe uhita ubona ko bya bintu ubona mu bandi ukanabivugaho ukanabatera amabuye ukanagira gute akenshi biba biterwa n'ikibazo kikurimo wowe. Niyo mpamvu nkunda kuvuga ngo ndakuvuga ariko nagize umugisha gufata uwo mwanya. Ni byiza cyane ko dufata umwanya wo kubana natwe ubwacu ukisuzuma ukagira time uspendinga hamwe nawe kubera ko icyo gihe umarana nawe nicyo gituma umenya njyewe ibintu mbwira abandi kubera iki mbibabwira ko igihe ikintu uri kubona mu wundi kiba gitewe ahubwo n'ikibazo wowe kikurimo muri wowe. Wiyizi uramutse wiyizi neza ukaba wiyizi neza uzuburi kwisuzuma utibereye nta muntu wacira urubanza kuko icyambere abantu bafite amateka atandukanye bakora ibintu byose bakora kubera impamvu zitandukanye zabaye udahari. Niyo mpamvu ari ngombwa cyane kabisa kwisuzuma. Nibyo nagira ngo wenda kukantu kavugeho kuko nkunda kubona post zawe ukunda kubikomozaho ukunda
ukunda kwandika nkuko wari kubivuga hariya turi mu kiganiro kwandika kurusha ntabwo kuvuga nkunda kuba ndi live ngaragara ndi kuvuga ibintu ariko kubivugaho nabyo ni bon birafasha. Nabonye mu kiganiro wakoze kuri YAGO TV SHOW wakomoje ku buzima bwo hambere muri muzika by'umwihariko muri gumaguma kuri experience yakubayeho ibisa nk'ibyitwa marozi muri muzika. Mu minsi ishize witwa Fata ku mavuta nawe nabonye ari kuvuga marozi ku banyamakuru bagenzi banjye avuga ati bararoganye. Bahati nawe yarayavuze nyuma arayahakana aravuga ati ni rugagi wari wankoresheje nta marozi. Iyi si y'umuziki n'amarozi nabonye n'umuntu kari live kuri Instagram yawe ari kuvuga ngo nawe ngo barabivuga ngo kuba ufite urumva donc ibyo bintu byo barabivuga ko mbifite ndabizi uyaba nari mbufite sinzi nawe niba ubizi ko bajya babivuga ndabizi abantu bajya babinyandikira ahubwo yaba nari mbufite ntabwo mfite ariko barambeshyira ati rwose nta muhungu w'ubushi nawe rwose ameze iwacu ariko burya ngo burahaba kwera ibyaha hatari ntabwo nagize amahirwe yo guhura nabwo menya mapu ntabwo nzi uko bikorwa. So iyo si yose muri rusange wenda nawe kugira ngo usubire kuri experience yawe bwite ariko kuki uburozi wenda ntibibe sinzi niba ari ukubera competition gusa ariko urumva harimo na spirit y'ubugome donc urumva nubwo bwose waba uri gukompeta n'umuntu kumuroga noneho wenda unambwira hari ikintu kigeze kukubaho mu minsi yashize kera nari kumva Star Forum nari umwana ba Martin yamize kirida ntazongera kuririmba ati rwose cyara ngo wari umwana buriya hari igihe wari umwana ko niko kabisi hari igihe nyine mutwifatira kubera ko nta muntu uri kubareba ariko rero rwose ngo iki bankusubiramo ngo iki Numva ibyanjye bigiye kuba nk'ibya Irene se ngasimbuka 2010 anyway ibyo byose niyo si birahura n'ibyo bintu none nari mvuze iyo case yigeze kukubaho bakavuga ngo amize kirida ngo ijwi ngo mu gihe utari buvurwe neza ntiwazongera kuririmba ibyo byose byari muri ubwo buryo cyangwa wenda byo byari byihariye. Oya icyo nakubwira cyo ibintu bijyanye n'amarozi ngewe ntabwo mbyizera ku giti cyanjye ariko ntabwo ncira imanza babyizera kubera ko ikintu cyose dukora gifite spiritual power ikiri inyuma. Wasanga ari uko wenda wizera muri hard work yawe wasanga ari uko wenda usenga wasanga ari uko wenda ufite izindi magic power wizera rero ntabwo ngewe mba mwiza kurusha abandi kubera yuko nizera gutyo ndakizera kuri ibyo nabyo si ibintu byiza gusa ku giti cyanjye ntabwo mbyizera ariko birahari ntabwo ngewe nigeze wenda mbyinjiramo ngo mbikoreshe ariko hari abambwiye ko babikoresha banifuza yuko twanabijyanamo nanjye nkagerageza ayo mahirwe nuko gusa numvishe nyine numvise bihendutse cyane numva mbikiye amazi cyo ni kimwe ikindi nyine nigeze kugira icyo kintu cyo guhura n'umuntu washatse kumpa ibintu bidasobanutse bimeze nk'uburozi njye nabyise uburozi ariko yari umufana ntabwo mu by'ukuri navuga ngo byari biturutse ku bahanzi ibyo bintu nyine byambayeho ngewe ubwanjye so kuba byaba bihari birahaba ariko hari ikintu kiba kikaba ku bahanzi cyangwa kikaba muri industry y'umuziki abantu bakagira ngo niho honyine kubera yuko wenda ibintu dukora biragaragara biravugwa cyane ariko muri business zose numva yuko babivuga cyane cyane muri Afurika ntekereza yuko nyine ibyo bintu by'amarozi cyangwa amasprit cyangwa se imiti abantu bakoresha ngo bagire gute uraza yuko ari ibintu biri mu mico imwe n'imwe yo mu mico igaragara muri Afurika sinavuga ko ari bibi cyangwa byiza gusa ni ibintu bihari bimwe mu by'abantu bizerera hanyuma rero icyo gihe ubwo ngira iyo mpanuka abantu baranabikabiriza ngo wamize kilda ntago namize kilda at all ahubwo nakoresheje kilda kumusigarana utuvungukira twayo nza kugira accident nyuma yo kuyikoresha kumwe uri kudukuramo n'ururimi kamwe karagenda karamanuka yari impanuka isanzwe nta muntu wabindoze yari impanuka isanzwe rero urumva uko ngerageza kugakuramo mforsa
niko kagiye karagenda kangiza imiyoboro y'ijwi rirahagarara mu minota nka 15 ntago nashaka kuvuga kandi nagiye nyine kwa muganga bambwira ko bikomeye bakambwira ko bagiye kumbaga kandi ko nshobora kutazongera gushobora kuririmba ariko Imana yaramfashije ibintu byari bibaye nk'ibintu byaba ku muntu wari we wese ni nabwo bwa mbere ari mbonye agaciro k'ijwi atari iry'umuririmbyi ahubwo ijwi muri rusange kuba dushobora kuvuga kuko ibyo bintu nabirwaye hafi amezi 3 ntashobora kuvuga habe no kongorera n'umuganga twarandikiranaga so ariko kubw'Imana ndakira nta wabindoze rero ibyo na amahire ubwo byagenze neza na amahire kandi nubwo atari uburozi ni sawa ariko buri abana bukuroze byaterwa n'ukuntu ahari byizera ko nge nekeza yuko wowe butafata simbizi gusa nekeza yuko ukwizera k'umuntu uko wahisemo gufata ibintu n'imbaraga wabihaye muri wowe bishobora gutuma bigira ingaruka muri wowe kuko mbona buriya Imana iha agaciro ukwizera kwacu biri mu bintu Imana itajya yivangamo niyo mpamvu ikintu wahisemo gukora ugomba kugikora kandi ukazanabona ingaruka zabyo nge ntabwo sinizera cyane ibintu byo kuvuga ngo urakora ibintu ngo nupfa ngo uzabihasanga ugomba gushya manu ukiriho ugomba gushya kubw'ibintu wakoze ukiriho nkuko ni byiza wakoze ubibona tu imbere. So wizerera muri karma? I do, nizera cyane muri karma. Karma irakora pe. So Rwango Martin umuntu guhemukiye kuri wowe uramureka ukavuga ati genda iminsi izakwereka. Ntabwo njya nihorera nta nubwo nakirirwa nanamubwira ngo genda iminsi izakwereka. Mba mbizi yuko izamwereka izamubaho. Ingaruka zizamu burya ijambo tuvuga igikorwa dukora byose biratugarukira. Muri iki gihe abantu babihinduye imikino umuntu arakubona kuri social media atanakuza akabona ifoto yawe agatangira gutukana nayo agatangira kubwira ibintu nyine ibibazo biri muri we byose agashaka kubizana aho ngaho abagerageza kubigushyiraho ariko burya ni wowe ufite ikibazo ariko kuko icyo kintu aba gikoze agamije kubabaza amarangamutima yawe bijyanze bikunze ingaruka zabyo zizakugeraho wowe ubwawe kandi zizaza uri muzima. None se Martin byaterwaga n'iki mu minsi yashize ko nabonaga kuri social media abafana basubiza uri tafu cyane babaje uje kukubwira nakwita ubusa ntago bamuherezaga oya uzi impamvu kiriya kintu rimwe na rimwe ngikora ariko ntago ngikora nuko abantu bakina n'amarangamutima yacu man bameze nk'abatisa ko turi ama robots kubera ko akubona kuri TV gusa cyangwa kuri internet adashobora kugukoraho hari igihe agira ngo ntabwo ujye ubabara ntabwo hari umuntu nk'abandi ufite amarangamutima urumva noneho kubera ko ni style y'abantu baba celebrities ubundi nyine ntabwo nyine basubiza abantu babavugisha ariko igihe cyaragize ndavugana ariko I'm not a robot. I'm not a robot. I have feelings. Sure. Ni ngombwa yuko uyu muntu amenya ko niyo byaba ntacyo bimbwiye ni ngombwa ko mbimubwira ko ntacyo bimbwiye akabimenya ko ntacyo bimbwiye kugira ngo nazajya ajya no kubyandika no ku wundi muntu ibintu nk'ibyo bitubaka ajya amenya yuko uwo muntu ntabwo ari robot ntabwo ari ishusho ntabwo ari ifoto. Nabonye hari uwari wivuganye mu minsi yashize postinze ifoto igaragaza ibituza umuntu araza ati ayo mabere ngo y'ingagi umuntu aragutuka koko nawe ariko ewana ako ntago njya ntukana numbeshere ntago njya ntukana oya waramusubije abagabo ntabwo Kevin uvuze ngo waramukosoye abagabo ntabwo tugira amabere nahise mbona yibeshye yabirebye nabi n'abagabo barete nahise ngutinya ntago nteye ubwoba ariko sometimes we have feelings man we have feelings. Ntekereza ko ari n'isomo ku bafana wenda mu buryo bwo kugaragaza expression ku bintu runaka ku bantu kuko bakabaye bumva ko abastari n'abari abantu nk'abandi ibintu bababwira kuri social media. Anyways njyewe bifite umwanya muto cyane muri njyewe kubera ko
ndabisobanukiwe neza cyane ko ari ikibazo kiba kiri muri uwo muntu nawe mba numva mubabariye mba numva ko akeneye gukira igikomere kimutera kuvuga ibintu nka biriya kiba ari ikintu gikomeye kuko ntago aba yishimye nta nubwo aba ari umuntu nyine uvuga ati njyewe nyine meze neza niyo mpamvu nshobora guhatinga umuntu uko mbishaka oya afite ikibazo gikomeye so mba mbizi ko akeneye gukira ariko hari abantu bibabaza akaba yaniyahura cyangwa yanareka n'ibintu akora muri abo bantu rero ntago ndimo ntago nziyahura kubera ikintu wambwiye nta nubwo nareka ikintu nari ndi gukora kuko that's your problem icyo nagusabira no gukira hanyuma Martin wenda mu minsi ishize nabwo nabonye hari igihe wacecetseho umera nk'ucecetse ariko nyine bikereya n'undi mwuka bituma mu itangazamakuru hazamo ibindi bihuha biba na ngombwa kuvuga uravuga uti nubwo bwose namba ntavuze ariko nanone si ngombwa ko mukereye ibihuha cyangwa se haza ibihuha byinjira mu itangazamakuru bimvugaho wari muri iyo situation numva narageze igihe numva nshaka gufata umwanya wo kumarana igihe nanjye ubwanjye kuko ngiye kuva ku myaka yanjye 9 nari ndi kuri stage studio kuri recording indirimbo gusohora video nibyo bintu nabayemo imyaka yanjye yose rero ngengera igihe numva nafata ko kanya ko kwiganiriza ubwanjye no kuvugana n'inganzo yanjye kugira ngo njye ngitanga nyine ariko nanjye ubwanjye ndi convince ku bintu nkora mpabandi nuko noneho ubundi ariko ibyo bihuha byanatangiye kuvuga ahubwo namaze igihe kinini nkora cyane nkorera hanze y'u Rwanda yego hirya no hino ntashobora kuboneka wenda nko mu interviews nka gutya abantu batangira gukreye ibintu ngo nago nshaka yuko imiziki yanjye icurangwa mu Rwanda nago nzano byavuye ngo kugaruka mu itangazamakuru kuko ntabwo nzi impamvu yatuma nkora ibihangano sinshaka ko byumvikana ho mbikorera urumva ni ibintu abantu baremye so byatumye rero nyine mvuga kugira ngo mbabwire ko atari byo man rega n'umuntu wese ngiye nsubiza no kugira ngo mbwire ko atari byo ntago ari byo akenshi usubiza iyo atari byo ari byo nyine ubwo biba ari byo ariko atari byo ndakubwira ngo ntabwo ari byo nabonye ikiganiro wakoze kuri Max TV Pizo ndamusuje ndi kumubona hafi yanjye uri gukomoza ku kuntu n'ubundi wenda ushobora kuba waragize inzitizi muri kariya yawe bitewe wenda na comment mbi zigenda ziza bambwira uti ngiye ibyo ntibijya binshira ishati ntibyatuma niyahura icyo gihe bwo kugira ngo urenga aho hantu wenda ni experience nziza ku muntu wari we wese kuko abantu benshi bakunda kugongwa na complex yari imwe cyangwa iyindi kugira urenge kuri iyo stage wumve ko ibyo bintu ari ibintu biri nomo bisanzwe byaba bigenje ute Martin bon ubundi icyambere harimo gukura urumva natangiye gukora ibi bintu ndi umwana mutoya cyane kugeza mbaye ngeze mu myaka y'ubugimbi icyo gihe rero feelings zawe nizo za mbere ziba ziri imbere kuzibangamira rero kiba ari ikintu gihambaye urumva niyo mpamvu ibintu byankomeretsaga cyane byarankomeretsaga umuntu akambwira ati nago wagera kuri iki kubera ko umeze gutya nago inzozi zawe ntiwazigeraho umeze uko ibintu nyine nk'ibyo ngibyo nkumva nyine kuko nari umwana nkumva kuko nibyo erega iyo turi abana twumva nyine hari ukuntu ibintu abantu baturuta bavuze ari byo biturema kubirenga rero no gukura nicyo kintu cya mbere no gukura ngenda ndushaho gutekereza yuko ko ni njyewe ntabwo ari kubera ko runaka yambwiye uku cyangwa runaka yambwiye uku ni intumbero no gukora ngenda nshyira kuri izo nzozi zanjye ko cyatumye mbirenga ariko nyine abantu bakomeretsa abandi uvuze ikintu cya nyacyo kuko nanjye ndabyibutse nkiri umwana muto wenda nubwo nabivuze n'ubikabishidikanya ariko naramubaye oya waramubaye cyabaye ikibazo nuko wambwiye ngo wumvaga harya ngo Star Magazine nguri umwana muto Star Forum ngaho nabyemeye nanjye nkiri umwana muto experience nzi ari umupapa wakunda kumbwira ngo uri umuturage urumva nimvuye ku Gisenyi nje Kigali nko ku myaka 3-2 yabaga uri umuturage ngo wanyu ni hari hakurya kanyereka ahantu hari icyaro nkumva ni complexe nkumva nyine nkumva nkavuga gusa kuki ari nge muturage uraha simenye ko umuturage ari umuntu wese utuye ariko nyine nkumva ko nyine
umva ushobora kugira igihe cy'imyaka wenda ukagorwa no kwakira ibintu ariko ntekereza ko wabirenze cyangwa se iyo situation wayirenze. Hanyuma ndashaka kubwira abantu batatu nabo muri industry ukashyiraho comment ushaka. Ndahera kuri gushyira comment ku bandi bantu ariko wenda ibintu nubwo Pizo ariwe muntu ukunda kubikoresha abantu ariko ntabwo mbikunda ariko ndagerageza ni numva ntayihari nge baroroshye abundi bukubwire bose uri buzibone. Okay, reka mpere kuri Nirere Chanel, Miss Chanel. Chanel navuga yuko ni umwe mu bakobwa b'intwari z'uyu muziki wacu wa nyuma ya jenoside kuko numva ari nka umukobwa wa mbere natangiye kubona w'umujene w'urubyiruko uririmba. Ntabwo nibaza yuko ari ikintu cyamworoye, ntabwo tujya tubiganiraho cyane ariko sinibaza ko ari ikintu cyamworoye kuko nakayirebwa waririmbye kera w'umulegende ngewe twaraganiriye amubwira ko kera bitari byoroshye kuko ubundi ngo umukobwa ntiyagombaga kuvuga ahantu abantu bari, imagine no kuririmba ubundi ngo umukobwa ntiyagombaga kuza ahantu nyine mu ruhame ngo yigaragaze. Urumva rero ntabwo nibaza ko Chanel yanyuze mu bihe byoroshye, ntabwo byari bimworoye. So ngiye mbona ko ari umukobwa ukomeye, umugore ukomeye cyane kuri uyu muziki wacu, cyane cyane uyu nguyu twakoze nyuma ya jenoside. Hanyuma ikindi ni umuntu ugira passion itagirangira kuko ikindi kirenze kuri ibyo nuko ari inshuti yanjye ikomeye. Yego. Undi muntu nawe aroroshye cyane. Princess Priscilla Muratwa. Muratwa Priscilla bagiye bamwita sheri wa Martin kinini cyane. Icyambere nuko ari umuririmbyi mwiza cyane, ari mu baririmbyi kazi numva bafite talent ihambaye. Ikindi nuko ari inshuti yanjye, inshuti y'ubuzima pe kuko tubanye inshuti igihe kitari gitoya kandi uko tubanye ntabwo bijya bihinduka. Umwihariko we mu buhanzi cyangwa mibanire inshuti y'ubuzima. Umwihariko we nuko nyine ari inshuti dushobora kuganira ibintu byinshi ntashobora kuganira n'undi muntu wari we wese. Okay. Bill Ruzima. Bill Ruzima ni Bill Ruzima ni diamond. Ni diamant. Ni ibuye ihishe, nibuye ry'agaciro gahambaye mu bintu bijyanye n'impano za muzika hano mu Rwanda. Nifuza yuko abantu barushaho guhishukirwa, kandi Bill Ruzima navuga yuko ari n'icyizere gihambaye kuri njyewe mbona muri muzika yacu ahazaza. Afite talent ntashobora kugereranya n'indi talent iyo ari yo yose, kandi izi talent nyinshi. Umwihariko we nk'umu-artiste. Umwihariko we wa mbere nuko nyine Bill Ruzima ni umuhanzi uri unpredictable, ni umuhanzi udashobora kwitega ngo araza kuba ameze gutya. Ikindi ni umwana nyine mutoya cyane, ni muto kuri njyewe, ariko afite imitekerereze y'inganzo mu buryo bukuze cyane. Wigeze wumva amakuru y'ibyo ni ibihuha biba bivuga kuri street y'ibyo kuvuga ko ngo waba warakundanyeho nawe? Gukundana gute? Ngo mukabana no mu nzu nyine, donc iyo ni rumors yo kuri street. Gukundana nk'abagabo babiri pe? Ibyo ntabwo nabyumvishe. Njye narabyumvise ngikora ku Isango babivuga. Niwe mbyumvanye abantu urumva, ariko ngiye sinjya nemeza ikintu nta kibazo nyiracyo. Baha bati Martin abana na Bill, rimwe numva yemba voice cyagiye bafata umwanzuro wo gutandukana, bamwe bati Bill buriya nuko nyine ngo ari umusheri wa Martin, ngo banze kubyumva kimwe. Ibyo byose ni comment ari kuguha, nanjye nagiye numva ntahimbiye aha, ariko numvaga urumva gutyo. Ese nukubera iki abantu batekerereza mu bitsina byabo? Icyo kintu ni igiki? Ntabwo nzi impamvu. Urumva reality wenda bavugaga ati Martin akunda na Priscilla, wenda wabyumva ibyo, ariko umva bakivuga Bill numvise biba extra. Ndavuga icyo kintu nimura na Martin nzakimwibariza njyewe ndakuzi, impamvu mbikubaje nuko nkuzi. Ntabwo njyewe nabyumvishe, ariko ubwo ndabyumvishe. Nibaza gusa impamvu ituma abantu ibintu byose, ubuzima bwose bwabaye sexual,
n'ahantu bitanakunda bitanavamo bahatekerereza muri ubwo buryo. Anyways nabo baba bafite impamvu zabo, ntabwo ari ibintu numva natindaho, ariko bariya abana bose twarabanye kandi tubana nk'abana numvaga nshaka gufasha talent yabo kandi nanabafashije uko nshoboye, ariko nta kintu kimeze nk'icyo ngicyo cyaba cyarigeze kibaho no ku wundi utari Bill. Numva ibyo bintu no Really bizarre. it's just crazy. Yeah, it's crazy. Impamvu wenda bishobora kuba byarabaye nk'uruhererekane nuko uburyo umuziki wanyu waje, urabizi ko wigeze kugongwa n'ikintu abantu barapera ati sinakorana n'umuntu hogoza aranudupede nyine, donc umuntu akanagushyira mu yindi shusho bitewe n'icyo uri cyo. Sinzi niba wenda nawe ibyo ngibyo utabizi, ibyo wenda ntiwari we ariko urabizi ko ibyo bintu babivugaga, kuvuga ko bavuga yuko abasore baririmba nyine bahogoza byita ngo bagomba kuba n'aba homosexual, ariko ibyo ntekereza yuko ni, ariko n'abaraperi ntago babivuga bakomeje, ngira ngo ni joke, ariko ntabwo ntekereza yuko baba bakomeje, cyane ko nta n'ahantu byahurira, kuko uko uririmba se nyine ni cya kibazo ndi kwibaza, kubera iki ibintu byose bihura n'ibitsina by'abantu. Nyine ni ikibazo, urumva nicyo kintu navuga nti wenda ibaze ko nicyo gihe wakoraga umuziki abantu bakavuga ngo ari mu rukundo na Priscilla, kuki babihuzaga n'urukundo, kandi ngewe nkuri nge nzi ko bitari ibyo wenda, ariko wenda nawe nzi ko wenda wabibwirira urukundo, ariko urukundo rwose ntago ariko ruri sexual. Icyo nicyo cya mbere, urukundo rwo rwose abantu bagirana ntago ariko rugomba kuba rufite cya mbere, not every relationship is a romantic relationship. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri, nta hantu ukuririmba kwawe cyangwa se ukwambara kwawe cyangwa se uko usokoza imisatsi, ntabwo mbona impamvu bihuzwa na sexuality y'abantu. N'ababihuza bafite impamvu, nakubwiye ko njye nancira abantu urubanza, ariko sinumva impamvu bigomba guhura. Ariko kandi n'ikindi, nta nubwo buriya njya numva impamvu twirirwa dutekereza ku bitsina by'abantu n'icyo babikoresha. Ibintu abantu bakora bakinze ari babiri, nta wundi uhari, sinzi ikintu cyatuma tubitekereza. Nta nubwo nta muntu ujya ntekereza ku gitsina keretse uwo tubihuza wenda, ariko sinzi ibanga mwebwe mufite rituma tujya no ku by'abandi, rituma mugera no ku by'abandi mutabihuza. I don't know. Ariko ibyo bintu nubwo njyewe ntari narabyumvishe, ariko ntabwo ari byo rwose pe, ntabwo ari byo. Okay. Turi gusoza kugira ngo ukomeze na gahunda zo gupromotinga, nabonye ufite gahunda ndende. Martin, ndashaka ko ukora comment yawe ushaka kureka ko nzi ko ufite ukuntu bibona, kandi wenda kwagira icyo kuvuga kuri society, kubera ko wabaye wenda no muri izo si ebyiri uko abantu babivuga, abavuga isi, hari n'abavuga isi y'umwuka, ariko nzi ko zombi wazibayemo. Uvuga iki kuri religion, iyobokamana, donc imyizerere, donc uri hehe hagati aho kugeza ubu? Ikintu cya mbere nakubwira buriya nuko ntabwo ndi uyu muntu ugenda mubona kuri televiziyo cyangwa uririmba. Buri wese muri twebwe agizwe n'ibintu bitatu. Hari umubiri, uyu nguyu tubona, ari nawe udutera kuvuga ibintu byose tubona. Kuri nakubona Jalas nkahita ntangira kuvuga ko uri muremure cyangwa uri mugufi. Hari ikintu kiri beyond y'ibyo. Tugizwe n'umubiri, tukagirwa na roho itaboneka, tukanagirwa n'intekerezo. Roho rero niyo igira ihurira n'ukwemera n'ukwizera, imbaraga zigenga ibintu ukora. Ntekereza yuko ibintu by'ingenzi kuri buri muntu wese. Hanyuma rero ibintu by'imyemerere buriya nabyo kuri njyewe bifite ahantu bihuriye cyane na biriya bintu bijyanye na sexualities z'abantu. Si ibintu ntekerezaho cyane ku bandi bantu. Ntekereza yuko umuntu wese imyemerere ye ndayubaha. Uri mu idini utaririmo, uri muri iri cyangwa ukaba muri ririya, ni ibintu nubaha cyane.
bintera ikibazo iyo ntangiye kumva umuntu avuga ko kubera ko ari muri iri dini we mwiza kurusha ubundi, kubera yuko bo bemera cyane, bo beza, nibo bazamererwa neza nibamara gupfa, ibintu nyine nk'ibyo byose. Ibyo bintu nyine iyo mbyumvise numva n'ubwibone tout simplement, n'ubwibone buremwa no kutakira yuko imyemerere yanjye idakuraho iyawe, kandi ko bitatubuza guhurira mu isoko ry'imbuto n'imboga twese tugahaha, kuko ibintu tuba duhuriyeho nibyo biba ari byinshi. So nuko kuntu rero ibintu bijyanye n'imyemerere yawe iyo ari yo yose iyo ufite ndayubaha, ariko ntitukumvikana ku kintu cyo kuvuga ko uri mwiza kurusha abandi kubera ko wemera cyabo bakemera kuriya. Buriya niba uri umukristo ni byiza, niba uri umuyisilamu ni byiza, niba wemera muri gakondo ni byiza, niba wemera filosofi ya Buddha ni byiza, byose ni byiza kuri wowe, ariko ntibikugira mwiza kurenza ubundi. ngira ngo ni igisobanuro cyiza gihura n'ubundi n'indirimbo yawe. Impamvu nayo nyikubajije nuko ufite indirimbo ivuga idini y'ukuri. Buriya iyo uvuze ngo idini y'ukuri, hari igihe umuntu ashobora kuba yarabyumvise gutyo gusa akagira ngo hari idini runaka wapuresheje, ariko nzi ko wavuze urukundo icyo gihe. N'urukundo, abantu bakundana bumvikana babana mu mahoro, byaba ari byiza, ubundi bakajya no muri ayo madini, kuko nayo ni ama-fellowships abantu bahuriramo bakiga ku myemerere yabo, bakaganira ku bintu, ku ndangagaciro baba bahuje. So nyine ibyo n'imibanire irazamuka. So rero Martin, wenda aka kanya ni Jalas, umuntu ugiye kuyireba wamubwira ko ifite context imeze gute kugira ngo wenda byumve ni ishyari rimeze rite? Jalas ni indirimbo ivuga urwikekwe ko hagati y'abantu bakundana, ko akunda umuntu nyine ahora nyine urwikekwe ko akantu kose koze nyine akabona ko wenda kagamije kumuca inyuma. Habi safe wenda nta nibirenze niko bimeze akenshi, nta nibiba birenze. Jalas nyine abantu bayirebe, nizeye kuri bishyiremo link hasi ku pinning bakayireba bakanakora subscribe. Martin, asante. Asante sana.